Reka twizere ko kandi mumerewe neza ni nyuma y'iminsi myinshi nyuma y'igihe kirekire mudutegereje abenshi nyine bakatubaza OTC group muri he ko twababuze ko mutagikoma yes birumvikana hashize iminsi kabisa turi kumva ko hari nk'icyumweru kirenga ho gakeya mutari kubona makuru ya OTC group nk'uko bisanzwe atari uko amakuru yabuze atari uko ibintu byinshi cyane byinshi twongereho byinshi cyane bitatambutse hamwe rero wenda bamwe babategereje amakuru gusa hano kuri OTC Group TV ariko nyine tukaba twatangira tubasaba imbabazi tubi excuse aho nyine kuba twaragiye tugatinda atari ko mpamvu zacu ahubwo nyine nkuko mubizi tumaze iminsi turi mu kazi kanini akazi kanini ku buryo nubu ntago kararangira murabizi ko nyuma yuko baduhereye inshingano zo kumanaginga isoko ryitwa IP Mall muri Afrika ku bihugu birenga 40 n'uyu munsi nukuvuga ngo byadusabye imbaraga nyinshi zo gukora amanywa n'ijoro hari niko nabivuga kugira ngo tugende dutanga umusanzu wacu mukubaka icyo gikorwa aho uyu munsi wenda turi no kwishimira ko tubashije kuba tubona abageze ku bayobozi 20 muri ibyo bihugu abahagarariye ibihugu byabo nyine kuri iryo soko rya IPMO kandi bakaba bafite uruhare runini mu kugira ngo iki gikorwa twese dutegereje cya Open Mainnet gahunda zihuza amasoko ku gaciro ka pay zigende zubakwa nk'uko nyine biri muri target y'umushinga aho guhera mu buyobozi bukuru bw'umushinga wa Pinet wakabahaye uruhare runini community kugira ngo iperforming ku bikorwa bigaragara yuko bashyigikiye isoko ryabo kandi bashyigikiye igiciro bemeranijwe ku rwego mpuzamahanga bikaba ari byo bikorwa rero nyine biriho bigenda bigaragara hirya no hino ku isi aho uyu munsi ibyo bihugu byose biri muri uyu mushinga bifite uruhare mu kugenda bigaragaza agaciro bihapaye aho uyu munsi consensus ya P network iri kubigaragaza $314 by'idolari birenga aho rero rukaba ari uruhare runini uyu munsi ruriho rushyirwaho n'abapayoniya bose ku isi aho baherereye rero uyu munsi ni tariki ya 20 z'ukwezi kwa kabiri ikiganiro cyo mugiye kukigezweho na Olivier nkuko bisanzwe uyu munsi nkaba ndi Country Ambassador for African Region yes rero ubwaho twaba tujya ngo twibwire n'abashyashya wenda bashobora kuba aribwo bacyumva ikiganiro cyacu bakigifungwa cyaba kibona amakuru ya OTC Group TV kugira ngo tubashe kumenyana yes rero tunabasuzaho muherereye hose mu bihugu bitandukanye ku migabane itandukanye nkuko twatangiye tuyobwa rero amakuru ni menshi cyane ariko tubizeza ko wenda tugiye kureba umwanya ushoboka wose kugira ngo tutazongera gutinda amakuru yacu muba mukeneye ajya bageraho vuba ku gihe ariko murabibona ko ntago tuba twirengagije amakuru na makeya ya na makuru yahise mu minsi ishize yahise nko mu cyumweru cyashize ariko turabizirikana turavuga ngo mubwo hari amakuru yanda ari inyuma yaho menshi nayo tugiye kuza tugende tuyabagezaho mu bindi biganiro ariko twasanze tutatambuka n'aya makuru abahari murabizi ko muri gahunda hari uyu munsi nukubaka icyo bita Pikamasho Hackton iyi rero Pikamasho Hackton ikaba ariyo iri mwihuriro ryo guhatanira cyangwa se ihuriro ry'amasoko ahatana aho bigenda bigaragara ko abafatanyabikorwa benshi batandukanye bagenda bagaragaza uruhare rwabo mu kubaka ibyo twavuga ko ari treat and usability aho pay igomba kuba yazifashishwa mu mikoreshereze mu myishyuranire ibyo byose rero bikaba bifite uruhare runini mu kugira ngo agaciro ka pinet wakakagaragare uyu munsi cyangwa n'ikindi gihe cyose kandi bikagenda byitezwe ko P-Network ishobora no kuzagira icyo bita Open Mainnet muri uyu mwaka murabizi ko byo byavuzwe cyane nubwo itariki itaravugwa cyangwa ukwezi
ariko ni bimwe mu byitezwe cyangwa se abantu benshi bateganya ko bishobora kuba. Kandi open mainnet isobanuye iki? Open mainnet kisobanuye uruhare rwayo runini ifite, wenda kuri bamwe baba batarabisobanukiwe babyumve neza. Ubundi ni ukuvuga ngo open mainnet izajya kuba cyangwa se izaba hariho n'uruhare runini cyane rw'uko inzira zose zisabwa zigendanye n'amategeko, zigendanye n'ibikorwa remezo, ubwo nituma ibikorwa remezo ni ibyo twitaga nyine utility and usability, ibyo byose biri ngombwa kugira ngo umushinga wa pinet wakukore mu bwisanzure kandi ukore mu buryo bwujuje buri kimwe cyose kiwuhesha agaciro. Ibyo rero bikazaba ari byo bita binatangirana nuko Pi Network iba amafaranga ku rwego ntashidikanywaho. Icyo gihe ni ukuvuga ngo bya bigo byose by'inganda, abacuruzi bakomeye, abacuruzi ibintu biremereye, abacuruzi byoroshye, ubwo kwa ngo yama modoka, yama firigo, yama abubaka amazu, mbese bimwe byose muzi abantu babibazaho, twakunze kubivuga kwibaza ngo mbese ikintu kimeze gutya nakibona muri paye. Ibyo rero nibyo biba byitezwe, nibyo byitezwe igihe open mainnet yabibaye hakagaragara neza ku mugaragaro agaciro Pi Network ihawe. Mu gihe uyu munsi nyineho bikiri inzira yo gutegura agaciro kayo ariko kataratangazwa, gusa kubigaragara havugwa agaciro ka GCV ni nako gahuriweho n'abantu benshi. Byumvikana ko birashoboka cyane ko GCV yabaho yanakubahirizwa nkuko nyine community yose byiteguye. Yes, rero sayo makuru gusa birumvikana kuri PE commerce. Ngira ngo uyu munsi niho hari kugenda hanagaragara ibikorwa bitandukanye. Ngira ngo muri kubona ama event atandukanye mu bihugu bitandukanye cyane, aho mugenda mubona ibihugu cyane cyane byo muri Afrika. Tumenyereye kubona nyina ama brand y'ibihugu byo mu Bushinwa, mu bihugu bya Indonesia, Malaysia n'ahandi nkaho, ariko ubu rwose biragaragara cyane ko muri Afrika naho GCV abantu bayitabiriye event zayo, aho mwatangiye mubona igihugu cya Tanzania kigaragaza cyane ku rwego rukomeye, aho ubu ngubu noneho twabonye indi nkundura nayo ikomeye y'abarundi, nabo bigaragara ko rwose GCV bari kuyumva bayitabiriye. Ndetse ubwo rero tugenda tubona n'ibindi bihugu uko tuzagenda tuyibona, tukaba turi ko tuzagenda tubagezaho amakuru. Ibyo byose rero bikaba bifite uruhare nyine mu kugira ngo cya gikorwa cyo guhuza icyo bita GCV data. Mwibuke ko ubundi uko amatransaction akoreshwa binyuze muri muri ecosystem ya PI, ni ukuvuga ngo bagenda babara ngo mbese amatransaction yakorewe ku kahe gaciro. Ni ukuvuga ngo iyo urumva uyu munsi hari abantu boherezanya amapayi mu rwego rwa rusanzwe, umwe uvuga ngo umuhaye payi 150, 40 ingahe, noneho hakaba na transaction zanditse 00, ubwo aho bikaba biri muri GCV. Ibyo rero nibyo bahuza bakagenda bareba, bakazareba amapercentage y'amatransaction yakoreshejwe. Ati agaciro wenda ka payi ku bantu bagendeye kuri GCV karangana iki? Amakuru aho tuyaherukira rero byavugwaga ko transaction za GCV zimaze kugera kuri 50%. Ariho bivugwa nyine ko uyu munsi ari ugukomeza gushyiramo imbaraga, ariyo mpamvu ubona nyine abantu bafite ubushake. Donc ni ukuvuga ngo ni igikorwa cy'ubuvolontaire, kuvuga uti reka jye nkontribue kugira ikintu ncuruza muri GCV. Mu by'ukuri ntago uriya muntu ubufashe nk'imineke yakayiguha, umuntu ufashe nk'amata yakayakugurisha restaurant akaguha ibiryo. Nabonye n'abafite amatungo, n'abafite inkoko, n'abafite ingurube. Mu by'ukuri umuntu yakoze icyo gikorwa akitanga mu gihe nk'iki, ni ukuvuga ngo abagize igikorwa cy'ubwitange ku bushake bwe, bivuze ngo abashyigikiye igikorwa gihari kiri mu rwego mpuzamahanga. Ariko nanone bivuga ngo suko izo pa ugiye kumuha we azibuze,
suko na wazibuze ariko wenda umutima we yagize ubushake bwo kwangoreka contribute kuri GCV noneho cyagikorwa kitwese turindiriye cyagikorwa twese duhanze amaso cyo kuba ngo open mainnet niba izabera ku kahe gaciro aho nyine biba bivugwa ko byibuze abantu biteze ko yanabera kuri GCV twavuze nyine 3,314 ibyo rero bikaba bivugwa cyane kandi bikaba bikomeje kugaragara hirya no hino ku isi aho ubona inkundura y'abantu bose ku isi aricyo kintu kibaraje ishinga aricyo kintu bavuga bakagenda binagaragara rero mu bikorwa bitandukanye hirya no hino ku isi yese rero tuvuga ngo ni byiza ko abantu dukomeza kwiyumva mu gikorwa cyiza cyo gufashanya cyo gukorana neza cyane cyane ko uyu mushinga wa Pinet waka ntago ari umuntu umwe ntago ari w'igihugu kimwe ntago ari umugabane umwe bigaragara nyine ko ni igikorwa cyateguwe kugira ngo kibe decentralized ku rwego mpuzamahanga n'ukuba ngo uku bavuga nyine ngo ni peer revolution ni uburyo bwo gukoresha agaciro k'amafaranga muzi ko nyine hari n'andi mafaranga bahari aremereye amafaranga ya za Bitcoin za Ethereum uyu munsi Bitcoin igeze ku 50,050 Bitcoin imwe ni ukuvuga ngo ubwayo nayo abantu baba yatunze baba ari abakire cyane kandi baba ari abaherwe urumva rero pay nayo birashoboka ko mu gaciro kayo yahabwa kagera hejuru yayo ngayo rwose avugwa kandi ni ukuvuga ngo ni umushinga wateguwe neza ni umushinga banyirawo bafite ikoranabuhanga riri hejuru kandi rizakenerwa n'isi si ugukenerwa n'isi gusa rizakenerwa twakunze kubivuga private sector public sector aho ibigo bya leta cyangwa se abikorera bose bashobora gukenera blockchain ya Stellar ya P network aho uyu munsi bagaragaza ko systeme ubundi ya blockchain yari isanzweho ya web kabiri izahindurwa ikaba ya web gatatu kandi yo web gatatu ni ihindura niyo igenga amasisteme y'ikoranabuhanga urumva habazamo nibigo by'amabanke hazamo ni huza nzira nyinshi cyane ry'imirongo y'ikoranabuhanga nuko ngo rero uyu muhanga Dr. Nicolas numwe mu bantu isi fite baba engineer ibi bintu we rero kugira ngo abihesha agaciro yaravuze ngo arabyubaka ariko byubakirwe no kugaciro k'impinduka y'amafaranga aho umuntu wese abasha kugira ubwisanzure ku mafaranga ye kandi noneho bukaba ari uburyo buri decentralized donc bugera no kuri wa muntu wo hasi w'umukene cyangwa se wa wundi si yari yaribagiwe yari yarasize inyuma yahawe amahirwe ariyo mpamvu byerekana ko P network yatangiye ubuntu nta kiguzi cyabonetse cyatanzwe uvuge ngo uri kuyigura uyu munsi bayiguhereye ubuntu kubishaka bivuze rero ngo agaciro kayo kazajya kubaho ari uburyo bwageze ku bantu benshi ari uburyo bwatumye abantu benshi bagize ubushake bwo kuyimenya mu byukuri bisanga bafite ubutunzi kandi ubuzakomeza kuba igihe kirekire nuko ngo pay network bayihaye garantie y'imyaka 100 nuko ngo urumva n'ibinyejana bizagenda bihinduka nuko mu myaka 100 ubwo umuntu uzaba kiriho yazaba agikoresha na P network bivuze ngo uyu munsi zufite nizo ubwo uzakoresha ubuzima bwawe segaje bwose ku isi n'abazagukomokaho bivuze ngo pay network iyo uyu munsi kuba iyobowe n'abahanga kandi bakaba ari nabo bafite systeme y'ikoranabuhanga mu buryo mpuzamahanga birumvikana uyu munsi ntago wavuga ko hari abantu bazaperezista cyane kuba ngo iyi systeme ntibarikoresha kubera ko niba tuvuga yuko web gatatu ari igiye gusimbura web kabiri nuko ngo byanze bikunze bizaffectinga systeme y'ibintu byinshi ku isi aho abantu benshi nyine bagomba kuzisanga ku muvuduko w'iyi web gatatu kugira ngo imirimo n'ibikorwa byabo bigende neza muzi ko kugeza uyu munsi ikoranabuhanga ryahinduye ibintu byinshi iyo tuvuze Google kuva Google yabaho mu 1998 yahinduye ibintu byinshi uyu munsi muzi ko Google niyo yazanye amateka yo kuba abantu
bashaka ibintu byose ku ikoranabuhanga aho uri hose ukahita umenya ngo iki kiraha iki kivuge waha iki cyagenze gutya muziko ariyo yatumye isiba nk'umudugudu ukamenya amakuru ari mu gihugu kimwe no mu kindi winyuriye gusa kuri telefone yawe kuko ukoresheje internet ugashyiramo Google ukahita umenya amakuru y'ahantu kure kandi bigasa nkaho bihabaye nawe uhari yese byo ni ikoranabuhanga ryabikoze ari nayo mpamvu niringiri rero riri muri P network rishoboka cyane rikaba ririho nyine ryubaka agaciro kagendanye na ekonomi y'isi cyangwa se n'ubukungu bw'isi aho nyine buri kimwe cyose kizaba kiri muri systeme ya web gatatu kandi ikaba ariyo izajya nyine inifashishwa mu bintu byinshi yaba inganda yaba ubucuruzi aho rero akaba ari naho hakomeje kubakwa cyane no gushyirwa imbaraga cyane cyane kubishingiye ku bucuruzi kuko ubucuruzi twarabivuze cyane nibwo buyoboye ibindi bintu ku isi uyu munsi uzasanga ibihugu bikize cyangwa se ibihugu bifite ijambo rikomeye mu by'ubukungu ni bihugu bifite ekonomi ishingiye ku bucuruzi nuko bango ubucuruzi rero ni kimwe mu bintu biba biyoboye ibindi mu bukire kandi uzanarebe no mu buzima busanzwe uzasanga abantu babakire cyane nabo ari abafunksioneri ahubwo abakire cyane ni abacuruzi kuko nibo baba badiriringa nyine n'uburyo bw'amafaranga yes bivuze ngo rero kwisanga pi iri mu bucuruzi kandi ubucuruzi buri mpuzamahanga mu buryo bw'ubuzima busanzwe yes urumva rero icyo ni ikintu kizima kandi gifite imbaraga yes pi rero ikagaragazwa ko kuba yakwishyurwa cyangwa yagikoreshwa mu buryo bwa GCV ni ibintu bitangaje kuko gusa uyu munsi kumva ko ikintu wagiha kuri 0005 ngira ngo ubushize hari abantu twari kumwe tureba idolari rimwe muri pay ubundi idolari rimwe ni ukuvuga ngo rivunja 0 n'ibice 0000318 nukuvuga ngo ni namazera 4 nyuma y'akadomo 318 ubwo iyo ngiyo iryo riba ari idolari rimwe muri pay bivuze ngo rero kugeza uyu munsi ushobora kuvuga ngo ikintu niba kiguze 3000 by'idolari cyangwa kiguzi amadolari 30 ukagabanyiriza muri GCV urumva ni ya mazero nyine uhitwa ko wishyuye ibyo rero ni ibintu bitangaje kuko isi ahigeze muri technology urumva haratangaje ariko byose ni ibigenda bigaragaza ko ikoranabuhanga rigeze kure yese aha rero twavugaga nyine kubyerekeranye ni mishinga iri gutegurwa mu guhesha agaciro pay aho ugenda ubona ko byanze bikunze ku rwego mpuzamahanga ibikorwa byose biri gutegura agaciro KPI aho ubona ko binyuze mu masosiyete amwe namwe binyuze mu bigo bikomeye binyuze mu bikorera binyuze no muri community rusange aho ubona ko abantu rwose bifitemo icyizere bifitemo imbaraga bifitemo motivation cyane yo kuvuga ngo Pi Network ibona agaciro kayo icyo rero ni ikintu gikomeye yose tugarutse kuri aya mafoto yandi twaberetse murabona ko hano hari ibigo bibiri hari ikigo cyitwa Pi Network Makuru hakaba n'ikigo cyitwa Tactic Group ibi bigo bibiri rero bikaba biherutse gusinyana amasezerano akaba yari amasezerano agaruka yibanda ku mikoranire muri uyu mushinga wa Pinet ngo twakunze kubivuga rero ibigo byinshi bizaboneka bizanavuka ariko ahangaha reka tuvuge ko iki kigo cya Tactic Group ni ikigo cyo muri Cote d'Ivoire cyo kikaba gisanzwe gikora ariko kikaba n'undi cyari gisanzwe ari groupe y'abo twavuga ngo ni nk'aba leader cy'abahanga mu bya blockchain technology muri kiriya gihugu cyabo cya Cote d'Ivoire bakaba bafite groupe y'abahanga rero isanzwe idiriringa n'ibintu bya blockchain cyangwa se digital numeric bo bakaba basanzwe bakora n'ibintu bya bitcoin n'amana mu buryo busanzwe aho ari n'aba injeniyeri bafite ibyo bubaka amazu batanga amamodoka batanga ibibanza ibintu nk'ibyo byose bishingiye n'ubundi ku buzima busanzwe ariko bo bakaba bimakazaga nyine n'ubundi blockchain technology muri kiriya gihugu kiwabo yese rero baherutse kuba bagirana amasezerano nabo n'itsinda naryo ryiswe Pi Network Maroc bakaba rero barasinyanye amasezerano y'imikoranire
kandi iyo mikoranire yabo nyine kazabishingiye ku gaciro ka GCV nyirango mwarabibonye benshi ko bagiranye kontra y'umwaka umwe yo kugira ngo nabo bakore test y'imikoranire birumvikana ibyo byose ni ibigenda bizamura ijwi ni ibigenda bigaragaza agaciro ka API network yose tugarutse ku yandi makuru rero ni menshi ariko tutabashije kugiye kubaha muri aka kanya yose turagenda tugerageza kuyagenda tuyaba mu biganiro bitandukanye ubu mu rwego rwa Afrika twavuga ngo nabwo turi kwishimira cyane ko EPMO imaze kubona abayobozi ibibihugu 20 kandi mwibuke ko aba bayobozi bose bafite ishingano zo gufasha pioneers barimo abacuruzi n'abakiriya cyangwa se abajya guhaha kuri iri soko kugira ngo ibikorwa byo guhuza agaciro ka GCV bikomeze byiyongere bivuga ngo uko amasoko aboneka ari menshi uko amasoko aboneka afite guha agaciro pie byose biratanga igisubizo muri cya kibazo abantu bose bafite nyine bibaza yose kintu tutareka kubabwira uyu munsi ni tariki 20 twaye twarabwiye ko ku itariki 20 kwa kabiri hitezwe ko Stellar blockchain na izabironchinga iriya systeme yayo shya bivuze ngo rero tuniteze ko hari abantu benshi bashobora kubona ama KYC cyangwa se abo pay zabo zaheze mu nzira zikaba zafunguka reka twizere ko rero amakuru yacu yose ya OTC mukomeza kuyakurikirana ikiganiro cyo kigarukiye aha murabizi ko turacyafite akazi keshi mujye mudusengera Imana ibidushoboze kandi hamwe namwe natwe twese tuzagera ku ntego nziza hamwe no gufashwa n'Imana turabifuriza ibyiza byose utarakora subscribe n'undi wayikora kuri OTC-GROUP TV amakuru yose ukakomeza kuyabona ciao ciao Imana ikomeze kubana namwe mwese turabakunda ni OTC-GROUP TV mwijwi na Olivier.